kuri pe ni bigagara umuntu wese ubundi abandi hanze se barabye mpari nkare ubungewe ni papa yirwa sama mahi uwo muntu muri kumwe n'indera ninde nawe cyangwa uri kumwe n'umugabo byibuze suri birigeti byibuze se uri makuza tujya twumva hano mu Rwanda wa mama ufite imiturirwa muri abo bose urebe Nijya papa hirwa. Ni papa hirwa. Sama mahi. Uwo muntu muri kumwe n'indera. Ninde? Nawe. Cyangwa uri kumwe n'umugabo? Mama hi ni sanga wanati. Karame. Muntu kama mvugana ari he? Uwo muntu mwafa. Ne nako. Wanyese. Oya nawe. Tureba mu cyumba. Kuri nawe. Kuri ku mubira se. Oya nawe pe. Na muntu. Muntu mwafugana kandi ni nase mwafugana kandi ni nase mwafugisha kandi ni nase. Mama yo arize ndagukunda sinja gukunda. Ni nanye ndagukunda. Nago njya gukinyuma. Kwatara umwana watu hi wifura hiro. None se umuntu mwafugana kandi ninde? Ntawe. Ntawe. Mwafugana mvugana n'umuntu. Oya nta. Nta muntu mwafugana. Mane se wifugisha ka hari muri remba sa. Ari gihe mba ndi kuririmba yo nagize irungwerega. Nakubwiye gutekura mu buyobe buri gihe wara mu buyobe ngimana iyo mana uririmba ko nta kiza ndabona yaguhaye ngo yaguhaye amagare abandi bari kugura indege n'amamodoka ntagiza ngo yaguhaye amagare ukirwa wahanitse waririmbye byacitse urumva icyo ari ikintu gihambaye ku buryo ari ahubwo shaura nanyibukije ejo bundi ndwaye hari umuntu waje kunsura nzanire igikoma yagitetse dwa akuzanira igikoma naho kukuzanira n'ibikoma se shanumvaga meze nabe ariko nashimye imana kuba basi yanantekereje hakanzanira icyo gikoma nakubwira ngo warasaze rero ngo reka reka ndi mama hi mama hi ba so ndi kubasa kugira ngo ucinye imana byagenze gute bwire bose niko amugabo bwire kugira ngo winjire urugo rwanjye ubundi bimese gute Nugira mugore nufite mugore ngira mugore wawe oya jifuka ndebe kureba hasi se nukufatiwe mu cyaha none se bimese gute nyine urabona mugore ndabona uyu mugore turaserera turaserera ure turambara n'ishuri mugore amufite mugore wawe nukwete umucinyi mu bundi Jivuri uvuga ko yaguza icupa n'iki n'iki nibindi bihenze ngo yakuzaniye igikoma icupa ry'iki icupa rya wine nsigende mba nkubwira n'igiki yego ko mana yanjye wine ndetse ni ibiki kandi suka ni kubyo arega basaze nkawe n'ukundi nakiri mu kizima mujya mumenya nta n'ikintu warumenya rwose ariko se Jose reka nkubaze ubundi yutekereje imana kareba n'imirimo yakoze ubase uyiha agaciro Nya gaciro se ndaya gaciro yampaye iki ndakubye nayo gaciro. Nta kintu yaguhaye. Ntacyo nta nakimwe mbona yampaye. Basi se ntunatekereza ko yatanze umwana wayo kubgwawe. Yamutanze ku umwana we se ubwa yamutanze ku bushake bwe. Rese yamutanze kubera nje. Ni kugira ngo utarimbuke. Oya, oya rwose ngiye ndiho kubera amafaranga kubera ubuzima bwiza. Ntabwo ndiho kubera amafaranga. Oh, none se bitumye nibaza ngize ikibazo kigira giti ayo mafaranga buriya nuramukupfuya azagufasha iki o imbere nakumangiye nakumanze ndaruka mwari muri mucumba mukora iki mwagombaga kwicara hano muri salo mukicara hano muri salo kugeza igihe nzira mukabaho muganira mucumba cyanjye wa mugore bya wait unaye mushi muzana mitambaye kandi tugende neza impuye wewe ushobora gutaho gashyira hari ariko nge nzaherekezwa mperekezwe n'amamodoka mperekezwe n'abakire bakomeye ubwo se wowe uzaba urumva we urumva se byaba sinura mukupfuye uzajya hehe uzajya aho abandi bajya mama hi ni gute ko twasezeranye nawe kubana karamata twasezeranye kubana karamata
tusezerana ko tubana mu byiza ndetse n'ibibi nago twasezeranye kujya ducanira nigere nguci nyuma gye rwose wa mugabo mwabikoze kitumera si telefone iyi telefone ni yawe umva uzabona ubugingo cyangwa uzarimbuka nzabona ko minsi nabayeho neza ntabwo nzamera nkawe wirwaga wirukanga vuga ngo imana rese byibura wowe iyo mana uvuga byibura ntabwo uzapfa uzabaho gucyo kubera kuvuga imana ni ukubera iki nyuma yo gupfa nzabona ubundi buzima kandi nzajya mu ijuru nta buzima ntabwo nubwo mwisi warabubuze uzise hari ijambo nasomye Matayo ibice bitandatu murongo wa 33 haravuga ngo mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo ibindi byose muzabyongererwa none se umva ano mafaranga ari yabanza nicyo kintu twabanza gushaka cyangwa twabanza gushaka ubwami bw'Imana uzabushaka se uzabukura nyina wabushatse akabubona akabikubwira ngo narabubonye ubwami bw'Imana uzabura ubushaka amafaranga kugira ngo ubeho neza wambare reba utwo twende bamba uburyo tuba tumeze reba ahantu tuye byibura ahantu mu wakabaye wubakisha nk'abandi bose nawe ukamera neza ugakora amafaranga nk'abandi nyine birumvikana baho mbwira noneho kode ukoresha amamagara umugore wawe muvugane mubwira ko mubwira ko musanze ku rugo rwanjye uri kumwe n'umugore wanjye waje kunca inyuma mubwira ko wamuciye inyuma nawe andika moshe kama sheri nabirangije ariko nshima imana ko ntambaye ubusa ejo ndaye n'umuntu wampaye kano gakote singaho wa ukabura ubuyobaka inzira nzima ngo ubare amafaranga nawe wambare nk'abandi ngo uri guhabwa ariko guhabwa se ugurumva iyo ari imana byose biva mu biganza by'Uwiteka kuko mbese abo bantu yarabibahaye ati mugende mushyire uriya mukobwa cyane alo bavugana n'umugore wawe nashyizeho parirenti wiwi Sheribite ni byiza Sheri. Uriwe neza? Niriwe neza. Ese kumpamagaye aka kanya nari ndi gutunganya abana. Cyo nyine urabona hari ikintu nshaka kukubwira nyine. Ubwo ni igiki wagiye utambwiye koko ntabwo ari kukimbwira utashye? Oya bibaye ngombwa. Urabona bamfatiye mu rugo rw'abandi ndi gucunya umugabo babandi ngo ngwiki bamfashe ibyo bintu ni byose mwana nyagasani oya subiramo numve ngo ngwiki nyine bamfashe ndi gucinya mu mugabo w'abandi ariko noneho narago niko wagiye se wamburanye iki nyine umubarire mugore nkunda rwose oya ibingi nge ntago nabyihanga reka noneho nivuganire nawe alo alo mugabo wawe namusanze mu rugo namufashe ari gusambanya umugore wanjye mwice mwihanire ndigenze cyangwa mukoherereze tumufatire umufatire umwanzuro wawe nawe uba ari wo muhana mva ntakubeshye ngewe kugeza iyi saha sindabyumva sindanabyemera noneho nkuraho pariyeri twivuganire nge nawe oke dore nayikuyeho gaho reka tuvugane oke gaho mbwira noneho nigewe turi kumwe turi kuvugana gukuyeho pariyeri Ambo. Wowe uravuga ngo mbabarira nkure ho parirere cyase nkura loud speaker none ariko ari dukoresha. Ego. Kandi tukana action. Noneho mbabarira nkuremo hope ariyete. Oke, nibyo ngibyo ushaka. Noneho mbabarira nkuremo hope ariyete. Agishon. Noneho nkuramo. Noneho nkura hope ariyete. Uburetse agishon. Agishon. Sawa. Ongera. Sawa. Uti sawa. Agishon. Sawa. Aku jangan kalah kata malah kamu cium. Oh iya, nah kan itu.